Muraho nshuti zacu za Ishimwe Official, umuyoboro mugari wa YouTube channel. Kera kabaye abarebanaga ingwe, rya jisho ryarebaga irindi nabi, noneho barafatanije hamwe bongeye guhuza. Aha ndavuga Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Rwanda. Ni nyuma y'ibyavugwaga cyane buri gihe, kenshi byaravuzwe ku mbuga nkoranyambaga, muri politics z'ibihugu byabo, abahuza bazamo biranga, Abarabu babizamo, Abanyafurika babizamo, Abanyamerika babizamo, mu gihe Uburayi bwo bwari bwicecekeye bwituramiye, ariko ndabona batangiye guhuza amahoro cyangwa se kurebana neza kongeye kugaruka hagati y'ibi bihugu byombi. Muribuka mu kwezi kwashize ubwo bajyaga guhurira muri Qatar. Aha ndavuga abayobozi bakuru b'ibihugu byombi, igihugu cya RDC, umuyobozi wacyo nyakubahwa Felix Tshisekedi Tshilombo, ajya guhurira na perezida w'igihugu cy'u Rwanda ariwe His Excellence Paul Kagame, ubwo bahuriraga nyine muri Qatar kwa Ahmed bin, ubwo ni umuyobozi w'igihugu cya Qatar. Aha ibyo bumvikanye nyine babishize bari bashaka kubishyira mu bikorwa, ariko birananirana, aho umuyobozi w'igihugu cya Kongo we yanze kubahiriza ibyo bari biyemeje, birava muri ayo masezerano bagiranye hariya Qatar. Nibwo byanze na Joe Lourenco, perezida nyine witwa Joe Lourenco, nawe agerageza guhuza impande zombi, ariko we yinjiraga mu mpande eshatu, ari demokarasi ya Kongo na M23 ndetse n'u Rwanda. Ubwo nawe birangira byanze. Kera kabaye Amerika yabijemo, noneho abiziyemo turabona noneho imikoranire byibuze uko biri batangiye guhuza, aho byazamuye urunturuntu cyangwa se saga nyinshi ziri kubera muri Kongo. Abaturage cyangwa se abayoborwa bo muri Kongo bari kubaza perezida Tshisekedi bati, mbese kahahise aribwo wavuze ngo ntabwo ushaka kuganira n'inyamaswa kugira ibyo muganira, tudakekaye tukababona. Ubwo nyine yavugaga ko areba nabi igihugu cy'u Rwanda. Umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda avuga ati ntabwo ashaka ko bazajya ahantu na hamwe baganire, ndetse n'abayobozi ba M23. Abaturage b'igihugu cya Kongo bo baravuze bati, mbese buri jambo uvuze ujya uhita wihinduka. Aha nyine ni abaturage badashaka amahoro, n'ubundi leta ya Kongo ntabwo ishaka ko bongera kugarura umubano. Nyine n'abayobozi bamwe na bamwe bihuje n'abaturage ba Kongo, nyine badashaka ko amahoro agaruka hano mu burasirazuba bwa Kongo. Bari kuvuga bati, mbese ni ukubera iki buri munsi uhinduka nk'igihe? Ubundi uri perezida ki udashoboye gufata umwanzuro uhamye? Ahangaha noneho wa muyobozi wo muri Kongo witwa Therese Kayikwamba, we ari umuvugizi wa leta ya Kongo w'ububanyi n'amahanga, we noneho nawe yajya yemera ko bishoboka burya guhuza n'u Rwanda.
bakareba igisubizo cyava hagati ya M23. Aha nyine bibaye nyuma y'uko M23 ihagaritse imirwano yari ifitanye n'igihugu cya Congo. Bivuze ati agahenge nayo tugashizeho, twemere tuganire turebe ibishoboka aribyo dukora hagati y'inzego zombi. Ari inzego nyine mudufata nk'umutwe utera ubwoba, ariko twe siko twifata, turi kurwanira uburenganzira bwacu ndetse ku Banyamulenge ndetse n'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda batuye mu burasirazuba bwa Congo. Bati rero twemeye guhagarika imirwano tujye mu biganiro. Ahangaha Thérèse Kayikwamba yari mu bantu bashyushya ko cyangwa badashaka ko amahoro cyangwa se ibiganiro biba, mbese bishakira amahoro arambye ku mpande zombi, ari umutwe wa M23 ndetse n'igihugu cya Congo hamwe na leta y'u Rwanda. Ariko ahangaha Thérèse Kayikwamba noneho byarangiye avuze ati nta kibazo, ari kubwira n'abaturage b'igihugu cya Congo ngo reka tugerageze n'iyi nzira y'amahoro turebe ko byibuza nayo yazatugeza ku mahoro arambye hagati y'umutwe w'iterabwoba wa M23 uza gutera igihugu cyacu cya Congo. Amakuru ava muri leta ya Amerika, leta zunze ubumwe za Amerika, yo aremeza ko ari hagati, ari gushyira ubushake bwinshi kugira ngo ibihugu byombi byumvikane ndetse n'uriya mutwe wa M23 wumvikane n'igihugu cya Congo. Leta ya Amerika yabyinjiyemo cyane, ariko nayo biribazwa bite se nta nyungu yaba ifitemo muri aya masezerano bari guhana iri gushaka ko leta ya Amerika nk'uko bisanzwe ntabwo ijya ikora ikintu for free ku busa. Yo iraza igafata, niba hari ikintu ishaka mu gihugu runaka iraza itera inkunga cyangwa se ikora uko ishoboye ibyo icyo gihugu kiyifuzaho ikigihe noneho nayo ariko ifite indi mari ishaka muri icyo gihugu. Iyi ni breaking news yuko bari gusinya amasezerano yongeye gufatanya imibanire myiza y'ibihugu byombi.